ku buryo burambuye reka tuyahere ku mugabane w'uburayi inkongi y'umuriro yangije inkambi nini yarengewe yabimukira mu bugere ki iri mu kirwa cya resi abatabazi bazimya umuriro makumyabiri na batanu n'imodoka byabo icumi bahanganye n'iyo nkongi mu gihe abimukira bahungishwaga bamwe umwotsi wese wagize ingaruka ku buzima bwabo ntabwo byari byamenyekana ukuntu uwo muriro watangiye mu gihe hari bamwe batunga agatoki abimukira ubwabo akaba hari n'abandi abandi bashyira mu majwi abagereki bahatuye ni inkuru ya mike rowe mu kizakubona y'ivete kabatese inkambi yari ikunze kwitwa igisasso gishobora guturika igihe icyo ari cyo cyose ubu noneho byabaye inkongi y'umuriro yafashe inkambi ya moriya ihita yangirika burundu yari yarubakiwe gucumbikira impunzi zibarirwa mu magana make ubu ikaba yarimo abakubye inshuro enye umubare w'ubushobozi bwayo ni ukuvuga hafi ibihumbi cumi na bitatu by'abahunze akaga icyateye inkongi y'umuriro ntikiramenyekana ariko kuba havugwa abantu mirongo itatu na batanu bari bamaze kugaragaraho icyorezo cya korona virusi muri izo mpunzi haratekerezwa ko habaye guhangana mu gihe abayobozi bageragezaga kubashyira mu kato ubu harakorwa iperereza ku nkongi yaba yatejwe n'ababigambiriye ugitangira umuriro wahise utizwe umurindi n'umuyaga mwinshi hatangajwe ibihe bidasanzwe kuri icyo kirwa mu gihe hakorwa ibishoboka kugira ngo impunzi zongere zituzwe harimo n'abana magana ane batarakwiza imyaka y'ubukure kandi badafite imiryango naho abanduye kovide cumi n'icyenda bagashyirwa mu kato mu gihe cy'imyaka hamwe no kurangwamo ubucucike ndetse n'ubugizi bwa nabi hakomeje kuburirwa ko inkambi ya Moriya itazamara igihe kandi uko niko byagenze inkuru ya mike lowen twerekeze ku makuru na karere k'ibiyaga bigari tujye mu rwanda aho ihuriro ry'imiryango itagengwa na leta risaba leta y'u rwanda gusubira muri zimwe mu ngamba zo kurwanya icyorezo cya coronavirus rivuga ko zibangamiye abaturage mu ngamba zinengwa n'iyo miryango harimo amafaranga y'umurengera cibwa habarenze ku mabwiriza yo kwirinda ndetse saha ya samo ya buri muturage ategetswe kuba yageze iwe leta subira muri zimwe mu ngamba isanga zirushaho kuremerera abaturage bari basanzwe batorohewe n'ingaruka za covid 1 n'inkuru ya jean claude mwambutsa ikigali ibaruwa ihuriwe n'imiryango cumi n'ini itagengwa na leta iranenga zimwe mu ngamba zafashwe mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya kovide cumi n'icyenda ingamba iyi miryango ivuga ko zibangamiye abaturage irimo igipimo cya kovide cumi n'icyenda umuntu wifuza gutaha ubukwe asabwa gukorerwa kikagaragaza niba adafite uburwayi iki gipimo kirahenze cyane kuko buri wese asabwa kuyishyurira amafaranga agera ku bihumbi mirongo ine n'umunani by'abanyarwanda kuri buri nshuro apimwe mu rwego rwo korohereza aba baturage iyi miryango isanga hari hakwiye kubahirizwa ingamba zisanzwe zo kwirinda nko kwambara agapfukamunwa kuri buri muntu guhana intera ndetse no kutarenza umubare w'abantu mirongo itatu ugenwa n'amabwiriza ya minisiteri y'ubuzima isaha ya yasamoya buri wese ategetswe kuba yageze mu rugo nayo iranengwa aha ngo habakirikare cyane kubakora ibikorwa bibateza imbere hanavuzwe amafaranga menshi acibwa abarenze ku mabwiriza iyi miryango ikavuga ko bitumvikana ukuntu umuntu wabuze amafaranga magana atanu yo kugura agapfukamunwa yahanishwa amande y'ibihumbi cumi yo kuba atakambaye iyi miryango isanga inzego za leta zitandukanye zarahawe ububasha bwo gushyiraho amabwiriza rimwe na rimwe avuguruzanya inzego zivugwa ni nk'ikigo cy'igihugu cy'iterambere minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu igipolisi ndetse n'umujyi wa kigali iyi miryango isaba leta gushyiraho uburyo bwo guhuriza hamwe uko ibi byemezo bya leta bishyirwa mu bikorwa aho kurekera buri rwego kubyubahiriza uko rubyumva iyi miryango isaba igurwaho ry'ibyemezo biherutse gutangazwa n'umujyi wa kigali kuko bigaragaramo ugutsikamira abaturage ku birebana n'amafaranga bacibwa ibaruwa y'iyi miryango ivuga ko habaho ibihano bihuriweho mu gihugu cyose aho kwemerera buri rwego gushyiraho ibihano byarwo kuvaho icyorezo cya kovide cumi n'icyenda cyadukiye hakomeje kumvikana ihohoterwa ry'abaturage rikozwe n'abapolisi cyangwa inzego z'ibanze hari abaturage barashwe cyangwa bagakubitwa bikabaviramo urupfu bazira kunyuranya n'amabwiriza yo kwirinda buri joro umubare munini w'abaturage bategekwa kurara mu masitade amashuri n'ahandi bahurizwa ari benshi bakarekurwa ari uko bishyuye ampande jean claude mwambutsa bibisi kahuza miryango ikigali tukiri mu rwanda umuryango wa paul rusese abagina uri mu maboko ya leta y'u rwanda guhera mu mpera z'ukwezi gushize uravuga ko ejo wavuganye nawe ku nshuro ya mbere rusesabagina amahanga afata nk'intwari yarokoye abantu bari bahungiye muri hoteli yayoboraga ya mirikorine igihe mu rwanda habaga jenoside ubu ari mu maboko ya leta y'u rwanda imurenga ibyaha bikomeye birimo iterabwoba abo mu muryango we kandi baravuga ko batemera umwunganizi mu mategeko uherutse kubwira itangazamakuru ryo mu rwanda ko rusese abagina yamwihitiyemo kumwunganira mu rutonde yari yahawe mu kanya kashize navuganye na karine kanimba umukobwa rusesa abagina watangiye ambwira ko ibyo yababwiye bumvaga bitari bimuvuye ku mutima kuko ngo yarahagarikiwe twavuganye nawe rimwe ariko turab twari tubizi ko bamuhagaze inyuma kandi barimo baramubwira icyo agomba kutubwira cyose ubwo harya ari ejo n'ubwa mbere twamuvugishe twagerageje kenshi kubahamagara tuhamagara ribe tuhamagara abantu bose kugira ngo batureke tuvugishe numwavuga wacu twamuhitiyemo agerageza kujya kumureba ariko kuba kuba bamushimuta ntabwo bari baratwereka ngo tumuvugishe kugeza ejo n'ibwo bwa mbere naho kumuvugisha ntabwo bumvaga bamuhagaze inyuma bumvaga bamubwira icyo avuga icyo agomba kutubwira kandi atanaturega ngo tuganire ibintu binyuha tugomba kuganira ibintu bikomeye mugomba kuganira hanyuma ubwo niba wenda atari amabanga ya famiye yababwiye ko ameze gute nabyo si tubizi kuko yatubwiye ko ameze neza ariko ukuntu tuzi papa iyo tubahije nimba ukuntu ameze ubundi yatubwira neza abibanye ku mutima ariko ubu ngubu byarabonekaga ko ntabwo yashoboraga kuvuga nk'uko atubuganiriza ubundi mukanya wari uvuze ko hari umwavoka umwunganira uwo ni ubuhe umwavoka twamuhitiyemo famiye yamuhitiyemo ntabwo baramureka ngo ajye kumubona abo bafite n'uwo leta yamuhaye kandi abo bantu turabizi ko papa ntabwo yabahitamo uwo mwavoka niwe mwavuganye ejo ejo turabizi ko uwo mwavoka witwa david yari ahari inyuma ye bari batubwiye yaratubwiye papa kuri telefoni muri ako kanya gatoya twaganiriye yatubwiye ko bari bahari inyuma ku ruhande rwe ariko we uwo mwavuga ntabo twamui tumubaza nimba yashoboye kubona navuga twamubigemo yavuze ko dashobora kuganira iyo dosiye ngo kuko bikirigenda kandi azi neza twamusabye gatatu ngo tumubwi ibya bya avoka we ayiyesi yaryoha igisubizo ku buryo byerekana na byo ko uwo muntu abo bantu bamuhaye bamutegetse ko ari bo bavuga we turabizi neza ko papa wacu atahitamo kuriya kandi tutaranaganira nawe ukuntu tuganira ibintu byose ubundi papa wanyu asanzwe afite ubwenegihugu bw'ububirigi hari icyo mwari mwamenya ububirigi bwaba burimo ubukora muri kino kibazo uburigi bwasabye uburenganzira bwo kujya kumubona baje kubyemera ejo bundi n'ubwo bwa mbere ba bo bamubonye ariko bajya kumurebanaho ho ntabwo bashoboye kumuganiriza wenyine hahora hari abantu ba kagame bahagaze inyuma ye wavuze ko yashimuswe ariko leta y'u rwanda yo ivuga ko yafashwe mu bufatanye mpuzamahanga kubera inyandiko mpuzamahanga zari zaramushyiriweho ngo atabwe muri yombi mwaba mwaramenye uburyo ibyo ni ukubeshye nta mpamvu adahari yabagaho ibyo ni mu rwanda babiguze ahubwo niba ibaho kubera iki yakomeje kuvura ja mu mwaka ushize yakomeje kugenda nimba hari hari ikintu abantu basaga kumwakarita ntabwo yari aho yari kujya ahubwo bari baba bafashe ndetse ntabwo mpumvise neza ushatse kuvuga ko nta mpapuro mpuzamahanga u rwanda rwari rwaramushyiriyeho kugira ngo atabwe muri yombi buriya baragerageje ariko ntabwo nta bindi bihugu byemeye gufasha u rwanda kuko ibibazo ko ibyo u rwanda yavugaga ari ukubeshya none mwaba mumaze kumenya uburyo yafashwemo n'ukuntu yageze mu rwanda ibyo tuzi ni uko bamujyanye ku ngufu